bavandimwe nkunda bo mu muryango wa Padiri Mawuri, Yezu Kristo akuzwe. Nyuma y'iminsi 40 tumaze twitegura Pasika, iminsi 40 y'igisibo, ubu ngubu twinjiye muri Pasika. Yazutse n'ukuri, yazutse ni muzima, kandi twese aradutumira kugira ngo dusangire umutsindo we. Yezu Kristo yazutse n'ukuri. Ubu rero imbere yacu guhera muri uyu mugoroba hari iminsi 50 y'igihe cya Pasika idutegereje. Tuve rero mu gisibo, kandi ibyo twiyemeje mu gisibo tubikore neza, hanyuma twinjire muri Aleluya ya Pasika. Pasika nziza rero, Pasika nziza ku batuyobora, Pasika nziza kuri twebwe twese, Pasika nziza ku bavandimwe aho bari hose, cyane cyane abababaye, abafite uburwayi bose, haba i Cyangugu, haba i Kigali, haba i Karenge, mwese iyi ntashyo ya Pasika ibagereho. Turirimbe Aleluya, twishime, tumare iyi minsi 50 twishimye, kandi ibyishimo bya Yezu Kristo wazutse bitugumemo, biduhoreho ubu n'iteka ryose. Ushobora byose rero nabarinda kandi abaha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Pasika nziza bavandimwe, ndabakunda. Pasika nziza, dukomeze tugendane mu byishimo no mu ndirimbo ya Aleluya.